There's faith in my world. It comes back to your teachings and all your kadasohoka baradi Nyagatare 95 n'ibice bitanu mu kiganiro sobanukirwa Isilamu, aho kuri uyu munsi twabateguriye kubagezaho icyegeranyo kivuga ko Isilamu ifata Yesu na Nyina Mariya. Njye bategura iki cyegeranyo kandi ugiye kukibagezaho ndi kubw'Imana Patrick Arafati. The reason for my pride, you are my guide, and I will always follow your way, your way, your way. Oh, alayka sallallahu, oh Muhammad, peace and blessings on you every day. Alayka sallallahu, oh Muhammad, you inspire me in every way. I promise that wherever I go, whenever I pray, I'll be sending you praise with the words that I say, Rasulallah. Imyemerere ya Isilamu kuri Isa, Yesu na Nyina Mariya, amahoro n'imigisha by'Imana bibabeho, ikomoka mu gitabo cya Korani n'inyigisho z'intumwa y'Imana Muhammadi. Imana imuha amahoro n'imigisha. Isilamu yemera ko Mariya ari we nyina wa Yesu, yamubyaye mu buryo bw'igitangaza budasanzwe. Ikindi Isilamu yemera ko Mariya na Yesu ari abanyacyubahiro ndetse bafite urwego n'umwanya uhambaye, kuko ari zimwe mu ntore mu bindi biremwa, gusa ntabwo ari ku rwego rwo gusengwa nk'uko abantu babibakoreye, ahubwo nabo ni abantu uretse ko Imana yabahaye urwego rw'icyubahiro. Iyo myemerere ya Isilamu rero niyo y'ukuri, inyuze ubwenge kandi ifite inkomoko. Niyo mpamvu twifuje kuyigaragaza. Wenda byahindura imyumvire ya bamwe, bazi ko Isilamu itemera Yesu cyangwa se Isa mwene Mariya cyangwa se Isa, ndetse bagasobanukirwa neza ko Yesu adafatwa nk'umwana w'Imana, ko ahubwo ari intumwa nk'izindi zashishikarije abantu kuyoboka inzira igororotse kandi bagasenga Imana imwe gusa, bakirinda gusenga ibigirwamana. Mariya nyina wa Yesu, Isilamu yemera ko yari umugore w'umunyacyubahiro watoranyijwe akaba intore mu bandi bagore bo ku isi. Ibyo bigaragazwa n'imirongo myinshi dusanga muri Korani imuvuga ibigwi byiza byamuranze. Muri yo hari aho Imana yagize iti, ibuka igihe abamarayika bavugaga bati, yewe Mariya, mu by'ukuri Imana yaguhisemo irakweza igutoranya mu bagore bo mu isi. Yewe Mariya, icishe bugufi wumvira Imana yawe, wubame kandi wuname hamwe n'abunama cyangwa se abasali. Ibi tukaba tubisanga muri Korani igice cya 3 umurongo wa 42 kugeza ku wa 43. Uyu murongo wa Korani ugaragaza ko Mariya ari umwe mu bagore batoranyijwe mu gutinya Imana, bayubaha cyane. Kandi si ibyo gusa, ndetse ko no mu bice bya Korani hari igice cya 19 cyitiriwe Mariyamu, ari we Mariya. Ibyo byose rero bigaragaza ko icyubahiro n'urwego Isilamu iha Mariya, kandi ibyo ntibyabura kuko inkomoko ye ari nziza nk'uko Korani bigaragaza ko Mariya turutse ku babyeyi batinyaga Imana, aho Imana ikaba yaragize iti, igihe umugore wa Imran yavugaga ati, Nyagasani, njyewe nagambiriye umwana ntwite mu nda yanjye ko nzamuguha akaba umukozi w'inzu yawe. Nyagasani, nyakira ubusabe bwanjye kuko ari wowe wumva kandi uzi byose. Aho inzu yavugaga akaba ari inzu y'umusigiti w'i Yerusalemu. Nabyo tukaba tubisanga muri Korani igice cya 3 umurongo wa 35. Uyu murongo wa Korani ugaragaza ko igihe nyina wa Mariya yari amutwite yagambiriye ko namubyara azakorera Imana akaba umukozi ku musigiti w'i Yerusalemu. Nyuma yaho rero yaje kumubyara ari umukobwa, amwita Mariyamu. Nyina abwira Imana ati, Nyagasani, dore namubyara umukobwa, kandi Imana izi neza icyo nabyaye, kandi umuhungu si kimwe n'umukobwa, namwise Mariyamu, kandi namugukinzeho n'urubyaro rwe uzabarinde shitani wavumwe. Tukaba tubisanga muri Korani igice cya 3 umurongo wa 36. Uyu murongo ugaragaza neza ko inkomoko ya Mariyamu yari nziza, ndetse ko nyina yamusabiye ku Mana we n'urubyaro rwe ngo izabarinde shitani wavumwe. Ubwo busabe rero bwarakiriwe nta gushidikanya, nibwo bwavuyemo Mariyamu wabaye urugero ku bandi bagore, nababyara Yesu umuhungu we wabaye intumwa y'Imana. Abo bose rero Imana yabarinze shitani nk'uko wabisabiwe na nyina wa Mariyamu. Nanone mu myemerere ya Isilamu kuri Mariyamu cyangwa se Mariya ni nk'uko yabayeho mu buto bwe atinya Imana, ayubaha ndetse akanarangwa no kuyubaha, arinda ubusugi bwe. Ibyo bigaragazwa n'amagambo y'Imana muri Korani aho yagize iti, Imana yeretse abemeramana urugero rwa Mariyamu umukobwa wa Imran warinze ubusugi bwe. Tukabisanga muri Korani igice cya 66 umurongo wa 12. Ubwitonzi no kwiyubaha kwe bigaragazwa neza n'imirongo ya Korani ikurikira. Vuga mu gitabo amateka ya Mariyamu ubwo yitaruraga abantu be akajya mu gice cy'iburasirazuba. Uyu murongo uratubwira amateka ya Mariyamu, ari nayo abakobwa bandi iyo bamaze gukura barangwa n'isoni bakitarura abandi mu buryamo n'ahandi kubera isoni. Mariyamu rero amaze gukura yitaruye abandi, agira umwanya we, ashyiraho n'urusika rumukingiriza amaso y'abantu kugira ngo batamubona nk'igihe yiyuhagira, yambara n'ibindi, nk'uko Imana ibivuga muri Korani igira iti, amaze kubitarura yashyizeho urusika rumukingiriza amaso y'abantu.
ibi tukaba tubisanga nabyo muri Korani. Nyuma yaho rero nibwo Imana yamwohereje marayika Jibril cyangwa se Gabriel aza mu ishusho ry'umuntu aje kumuha inkuru yo kubyara umwana w'umuhungu. Mariya akimara kumubona yagize ubwoba akeka ko ari umugabo usanzwe ushaka kumukoresha ibibi. Mariya yahise yikinga ku Mana ngo imurinde ibibi by'uwo mugabo, nk'uko Imana ibivuga muri Korani igira iti, njyewe nikinze ku Mana nyirimpuhwe ngo ikundinde, niba utinya Imana ntunyegere. Marayika aramubwira ati, witinya kuko njye ndi intumwa ya Nyagasani wawe kugira ngo nkugezeho inkuru nziza yo kubyara umwana w'umuhungu wejejwe. Mariya akaba yaravuze ati, ni gute nagira umwana kandi nta mugabo n'umwe urankoraho ndetse nkaba ntiyandarika? Marayika Jibril cyangwa se Gabriel aramusubiza ati, uko niko Nyagasani wawe yavuze ati, ibyo kuri njye biroroshye kugira ngo tumugire ikimenyetso cy'ubushobozi n'imbabazi zacu ku bantu, kandi ibyo ni itegeko ry'Imana ntakuka. Nanone mu bigaragaza ubwitonzi bwa Mariyamu cyangwa se Mariya nuko amaze kubyara byatangaje abantu bose kuba abyaye nta mugabo agira, hamwe n'ubwitonzi bari bamuziho nk'uko Imana ibitubwira muri Korani. Bakaba baramubwiye bati, yewe Mariya uzanye ikintu cy'igitangaza. Bakomeza bagira bati, ese ko so atari mubi na mama wawe akaba atariyandarikaga, uwo mwana umuvanye he? Ibi tukaba tubisanga muri Korani igice cya 19 cyamwitiriwe igice cyitwa Mariyamu cyangwa se Surat Mariyamu muri Korani ntagatifu. Reka tugaruke tubagezeho ko Yesu mwene Mariya yabayeho, igitangaza yakoze nuko yavuye ku isi. Turacyari mu kiganiro sobanukirwa Isilamu kuri Radio Nyagatare 95.5, aho tukirimo kubagezaho icyo Isilamu ivuga kuri Yesu cyangwa se Isa na nyina Mariya cyangwa se Mariyamu. And it's to follow all your footsteps to paradise. So that's the way I'm gonna spend all my time. Yes, I swear by Allah, I swear. Alayka sallallahu, O Muhammad, peace and blessings on you every day. Alayka sallallahu. Yesu yabayeho ari umunyacyubahiro, yahawe ubutumwa akiri umwana muto. Imana yamwigishije igitabo cy'ubugenge, imwishurira igitabo cy'ivanjiri nk'uko bigaragazwa mu mirongo ya Korani ikurikira. Imana yamwigishije igitabo cy'ubugenge, imwigisha igitabo cya Taurat n'ivanjiri. Tukaba tubisanga muri Korani igice cya 3 umurongo wa 48. Uyu murongo uragaragaza ko Yesu, Imana imuha amahoro n'imigisha, yigishijwe ibyari mu gitabo cya Taurati cyamanuriwe intumwa Musa, anahishurirwa igitabo cya Injili cyangwa se ivanjiri cyari gikubiyemo inyigisho z'amategeko byari biturutse ku Mana kugira ngo biyobore abantu inzira nziza y'ukuri. Gusa nyuma yaho abantu bahinduye ibyo bitabo, bongeramo amagambo yabo, bakuramo ibitagendanye n'ibyo bifuzaga kuzageraho. Yesu rero yakomeje kubwiriza ubutumwa yahawe n'Imana, ikamwohereza ku Banyayisiraheli. Bisobanura ko ubutumwa bwa Yesu bwari ubw'Abanyayisiraheli gusa, nk'uko bigaragazwa n'amagambo y'Imana muri Korani, aho igira iti, ni intumwa ku Banyayisiraheli. Ibi tukaba tubisanga muri Korani igice cya 3 umurongo wa 49. Ubwo butumwa bwa Yesu rero yabushimangiye akoresheje ibitangaza byinshi bitandukanye kandi bidasanzwe kugira ngo abo yaratumweho babone ko yahawe imbaraga n'ubushobozi birenze ibyo bari bazi, maze ibyo bitume bamwemera ko ibyo avuga ari ukuri guturutse ku Mana. Muri ibyo bitangaza rero Yesu yakoze twavugamo nk'aho Yesu yatangiye kuvuga ari uruhinja, ndetse icyo kintu cyabayeho mu bantu bake cyane nk'uko bigaragazwa n'amagambo y'Imana muri Korani, aho yagize iti, azavugisha abantu mu buto no mu bukuru. Tukaba tubisanga muri Korani igice cya 3 umurongo wa 36. Yesu yabwiye ko yoherejwe n'Imana kandi akaba azanye ibimenyetso n'ibitangaza bigaragaza ukuri n'ubutumwa abazaniye. Ibyo bimenyetso Imana yabivuze mu mirongo ikurikira, njyewe ndabaremera inyoni nyibumbe hanyuma nyihuhemo, maze ibinyoni ku bushobozi bw'Imana. Tukaba tubisanga muri Korani igice cyayo cya 3. Uyu murongo muri Korani ugaragaza ko mu bitangaza Yesu yakoze yabumbaga igitaka mu ishusho ry'inyoni, maze agahuhamo umwuka ikaba inyoni iguruka. Ariko ibyo byose si ku mbaraga za Yesu, ahubwo byabayeho abishobojwe n'Imana ishobora byose. No mu bitangaza rero Yesu yakoze, yavuraga zimwe mu ndwara zananiranye, akanazura abapfuye. Ibyo bishimangirwa n'Imana muri Korani, aho igira iti, nkiza ubuhumyi n'ibibembe kandi nzura abapfuye ku bushobozi bw'Imana. Ibi byumvikana yuko ibyo Yesu yakoraga byose yabikoraga ku bushobozi bw'Imana. Rero no mu bindi bitangaza Yesu yakoze nuko yabwiraga abantu ibyo bariye batari kumwe ndetse n'ibyo bahunitse mu ngo zabo, aho Imana bishimangiye muri Korani igira iti, kandi ndababwira ibyo murya n'ibyo muhunitse mu mazu yanyu. Mu by'ukuri muri ibi bitangaza byose harimo ikimenyetso kuri mwe
kigaragaza ko ibyo mvuga ari ukuri. Ngaho niba muri abemeramana nimunkurikire. Tukaba tubisanga muri Quran igice cya 3 umurongo wa 49. Ibi rero ni bimwe mu bitangaza Yesu yakoze, gusa byumvikane ko atabikoraga kubw'imbaraga n'ubushobozi bwe, ahubwo byabaga ari kubw'Imana, kugira ngo bibe gihamya ku bantu ko ibyo yazanye ari ubutumwa bw'Imana bw'ukuri. Ikindi nuko intumwa zoherezwaga ku bantu yabakoreraga ibimenyetso n'ibitangaza bigendanye n'umwuga wabo, ariko ibyo intumwa yakoraga byabaga birenze ubushobozi bafite, kugira ngo babone ko nawe ushobora kubigira keretse abihawe n'Imana iyo ishobora byose. Yesu yakomeje kubereka ko azanye ubutumwa buvuye ku Mana. Arababwira ati, Imana ni nyagasani wanjye, ikaba na nyagasani wanyu, nimuyigaragire muyisenge, niyo nzira igororotse. Tukaba tubisanga muri Quran igice cya 3 umurongo wa 51. Uyu murongo wa Quran uragaragaza ko Yesu yabwiye abantu ko bagomba gusenga Imana imwe rukumbi. Ibyo rero bigaragaza yuko abahinduye bakamusenga ntaho babikomora, kuko atigeze abibabwira, ahubwo yabategetse gusenga Imana imwe rukumbi, ari nayo nawe yasengaga, kuko ntabwo Yesu yaba Imana isengwa kandi nawe yarasengaga. Reka tugaruke turebera hamwe niba koko Yesu yaba ari Imana nk'uko bamwe babivuga, cyangwa se yarasengaga. Ese yasengaga ate kandi ari we Mana? Turacyari mu kiganiro sobanukirwa Isilamu kuri Radio Nyagatare 95.5, aho tukirimo kubagezaho icyo Isilamu ivuga kuri Yesu cyangwa se Isa na nyina Mariya cyangwa se Mariyamu. Alayka sallallahu Muhammad, you inspire me in every way. Alayka sallallahu Muhammad, peace and blessings on you every day. Alayka sallallahu Muhammad, you inspire me in every way. I promise that wherever I go, Yesu rero yakomeje kubwira abantu ubutumwa yahishuriwe, ariko nk'uko byagendekeye izindi ntumwa z'Imana, hari bamwe bamuhakanye, barwanya ubutumwa bwe, baramwanga, baramugambanira, kugeza ubwo bateguye imigambi myinshi yo kumwica no kumubamba, ariko ntibabigeraho. Ahubwo Imana yaramukijije, yumva ubusabe bwe n'akababaro ke no gutakamba kwe nk'intumwa yayo yakundaga, imurinda kwicwa no kubambwa nk'uko bari babiteguye. Ibi bikabishimangirwa na Quran, aho Imana igira iti, nk'uko bigamba bavuga bati, mu by'ukuri twishe intumwa y'Imana Yesu mwene Mariya, nyamara ntibigeze bamwica, nta nubwo bamubambye, ahubwo bagereranyirijwe undi muntu, ndetse nabo ubwabo uwo bishe bamushidikanyijeho niba ari Yesu bishe cyangwa atari we, kuko nta bumenyi bari babifitiye uretse gukurikira ibyo bakeka, kandi uwo bishe ntibari bazi neza ko ari Yesu. Tukaba tubisanga muri Quran igice cya 4 umurongo w'157. Ukuri rero ku iherezo rya Yesu nuko abashatse kumwica no kumubamba batigeze babigeraho, ahubwo Imana yaramutabaye iranamukiza. Iyi shusho ye umwe mu bigishwa be bari bahari, maze abari we bica baranamubamba bazi ko ari we Yesu. Naho Yesu we Imana yamuzamuye mu ijuru, baramubura, nk'uko Imana ibishimangira muri Quran igira iti, igihe Imana yabwiraga Isa cyangwa se Yesu iti, mu by'ukuri ngiye kugusinziriza, nkuzamura iwanjye maze ngukiza ba bandi bahakanye. Tukaba tubisanga muri Quran igice cya 3 umurongo wa 55. Nanone Imana iragira iti, ahubwo Imana yamuzamuye wayo, kandi niyo nyiri ubushobozi, nyiri ubugenge. Tukaba tubisanga nabyo muri Quran igice cya 4 umurongo wa 58. Reka tugaruke turebera hamwe niba ese koko Isa cyangwa se Yesu azagaruka ku isi mbere yo gupfa. Iki kikaba ari kimwe mu bibazo benshi bakibazaho kugeza n'uyu munsi, niba ari ukuri koko. Turacyari mu kiganiro sobanukirwa Isilamu kuri Radio Nyagatare 95.5, aho tukirimo kubagezaho icyo Isilamu ivuga kuri Yesu cyangwa se Isa na nyina Mariya cyangwa se Mariyamu. There's light in my heart, helps me find my way back when I've gone too far. When all my anger makes me blind, I remember your mercy for all mankind. The reason I forgive as long as I live in a world spinning out of control. The reason I love, I'll never give. Mu myemerere ya Kisilamu nuko Imana yazamuye Yesu mu ijuru imukiza abashakaga kumwica. Nyuma y'ibyo rero azakomeza kubaho kugeza mu bihe bya nyuma byegereje imperuka, ubwo azagaruka ku isi. Icyo kikazaba ari kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko imperuka izaba yegereje. Ibi bigaragazwa n'amagambo y'Imana muri Quran aho igira iti, kandi kugaruka kwa Yesu ni ikimenyetso cy'imperuka.
tukatubisanga muri Quran igice cya 43 umurongo wa 61. Uyu murongo uragaragaza ko Isilamu yemera ko Yesu azagaruka ku isi, kandi icyo kikazaba ikimenyetso kigaragaza ko umunsi w'imperuka uzaba wegereje. Nyuma yo kugaruka kwe rero no gusohoza inshingano zizaba zimuzanye, nawe azapfa nk'uko byanditswe ko igifite ubuzima cyose kizahura n'urupfu cyangwa se kizasogongera ku rupfu. Inshingano zizaba zimuzanye ku isi ni nyinshi, zagaragajwe n'imvugo z'intumwa y'Imana Muhammadi, Imana imuha amahoro n'imigisha, nyuma yo kugaragaza ko azagaruka ku isi mu magambo yayo, aho yagize ati: nta ntumwa iri hagati yanjye na Yesu, kandi azamanuka, nimumubona muzamumenye. Iyi mvugo y'intumwa y'Imana Muhammadi, Imana imuha amahoro n'imigisha, igaragaza ko intumwa Muhammadi yaje ikurikiranye na Yesu, kandi ko hagati yabo bombi nta yindi ntumwa yoherejwe. Iragaragaza kandi ko Yesu azamanuka akagaruka ku isi ava aho Imana yamuzamuye, maze intumwa y'Imana isoza iyi mvugo ibwira abayisilamu ngo nibamubona bazamumenye, banemera abayobore, kuko azategekesha amategeko ya Isilamu. Naho aho azamanukira ni mu mujyi wa Damascus mu gihugu cya Siriya. Ibi nabyo bigaragazwa n'imvugo y'intumwa y'Imana Muhammadi, Imana imuha amahoro n'imigisha, aho yavuze ati: Yesu mwene Mariya cyangwa se Mariyamu azamanuka amanukire ahitwa ku munara w'umweru uburasirazuba bwa Damascus. Reka dukomeze ikiganiro sobanukirwa Isilamu, tubagezaho inshingano zizaba zimuzanye ku isi, aho muri zo twavuga izi zikurikira. Iya mbere, gutabara abemeramana no kubakiza umwanzi wabo witwa Masih Dajjal, uzaba yiyita Imana kandi akaza mu bihe abantu bazaba bashonje cyane, hariho amapfa akomeye, ubwo azagerageza abantu akagusha imvura, anategeka ibyatsi bimere, ndetse azababeshya ko n'ibindi bigeragezo bizamuha imbaraga zo kwiyita Imana, kandi bizatsinda bamwe bakanamwemera ko ari Imana, ariko abemeramana nyakuri ntibazamwemera. Hamwe n'ibyo byose azaba akora bidasanzwe. Ibyo bizaterwa n'uko intumwa zose zaburiye imiryango yazo zibabwiriye ibibi by'uwo Masih Dajjal. Ikindi kizatuma abemeramana bamutahura nuko intumwa Muhammadi, Imana imuha amahoro n'imigisha, yavuze ibizamuranga kugira ngo bamenye ko ari we yababwiye. Mu bimuranga rero hari aho yamuvuzeho agira ati: uwo mugabo niyoberanya akiyita Imana, muzamumenye ko Imana yanyu idapfuye ijisho, kandi ko mudashobora kubona Imana yanyu hano ku isi. Uwo mugabo rero azakomeza kugerageza abantu bazaba bariho muri ibyo bihe, kugeza ubwo Yesu azamanuka akerekeza ku musigiti w'i Yerusalemu, aho uwo mugabo azaba ari kumwe n'ingabo ze zigera ku 70,000, bose bafite intwaro. Uwo mugabo hanyuma uwo mugabo uzaba yitwa Masih Dajjal nabona Yesu azatangira kuyenga nk'uko umunyu uyenga mu mazi, atangire guhunga. Ubwo Yesu azamukurikira musange mu muryango, ahamutsinde cyangwa se amwicireyo, bityo we amukirije abemeramana. Iya kabiri iragira iti: mu nshingano za Yesu nyuma yo kugaruka ku isi nanone azatabara abemeramana, abakiza abantu b'abangizi bitwa Yajuja na Majuja, nabo bakaba bazaza nyuma ya Masih Dajjal. Abo nabo bazaba ari ikigeragezo ku bantu. Yesu rero azatabara abemeramana, abakiza b'abangizi bazaba bica abantu banakora ibikorwa by'ubwangizi. Gusa abo ntabwo Yesu azabica ubwe, ahubwo azatakambira Imana Nyagasani ayisabe gutabara abemeramana. Nibwo Imana izakira ubusabe bwe, abo bangizi bose bahite bapfa. Nyuma y'ibyo rero Yesu azayobora abemera, abategekeshe amategeko ya Isilamu, akazavanaho inzira z'ubuyobe abantu bihimbiye ku nyungu zabo, akaba azavuna bimwe mu bimenyetso byagaragaje guhakana no kubangikanya Imana kandi yica ingurube. Icyo gihe rero isi izuzura amahoro n'umutekano n'ubuzima bwiza kubera umugisha uzanyuzwa kuri Yesu. Ibi bigaragazwa n'imvugo y'intumwa y'Imana Muhammadi, Imana imuha amahoro n'imigisha, aho yavuze iti: nyuma ya Yesu ubuzima buzaba bwiza, imvura izagwa, ubutaka burumbuke, kugeza ubwo umuntu azanyura ku ntare ntigire ikimutwara. Nyuma y'ibyo rero Yesu namara imyaka 40 agarutse ku isi, azapfa nk'uko ariyo gahunda y'ubuzima, kandi uko ibihumeka byose kizahura n'urupfu. Namara gupfa abemeramana bazamusengera iswara y'uwitabye Imana. Ibyo rero niryo herezo ry'intumwa y'Imana Yesu, Imana imuha amahoro n'imigisha. Yesu mwene Mariya nta kindi ari cyo uretse kuba intumwa y'Imana, akaba n'umugaragu wayo, kandi wari umunyacyubahiro hano ku isi, akaba no mu biyegereza Imana nk'uko twabigaragaje. Ariko hamwe n'ibyo abantu bararengereye, bamwe bamwita Imana baranamusenga, abandi bamugira umwana w'Imana, abandi bamugira kimwe muri bitatu bigize Imana baramusenga. Ariko ibyo byose ni ukurengera n'imvugo zidafite gihamya. Ikindi kandi abo bose bamusenze Yesu nk'uko bigaragaza na Korani,
azabihakana ku munsi w'imperuka, nk'uko Imana ibivuga muri Korani igira iti, igihe Imana izagira iti, yewe Yesu mwene Mariya, ese ni wowe wabwiye abantu ngo nimunsenge hamwe na mama wanjye mu cyimbo cyo gusenga Imana? Ibi tukaba tubisanga muri Korani igice cya 5 umurongo w'116. Aya magambo Imana izayabaza Yesu izi neza ko atigeze abibabwira, ahubwo bizaba ari ukugira ngo Yesu yihakane ku mugaragaro ku munsi w'imperuka, abamusenze bakareka gusenga Imana imwe rukumbi. Yesu azabihakana nk'uko Imana ibishimangira muri Korani igira iti, Yesu azavuga ati, ubuziranenge n'ubwawe Nyagasani, ntabwo bukwiye kuri njye kuvuga ibyo ntafitiye ukuri. Niba narabivuze ngo bansenge, urabizi kuko uzi ibyo ntekereza, ariko njye sinzi ibikurimo, kuko niwe mumenyi ubitagaragara. Nta kindi nababwiye uretse icyo wantegetse ngo mbabwire nti, nimusenge Nyagasani wanyu ari we wanjye. Tukaba tubisanga muri Korani igice cya 5 umurongo w'117. Iyi mirongo ya Korani iragaragaza ko Yesu azihakana abamusengaga bakamwita Imana, kuko nta kindi yari cyo uretse kuba umugaragu w'Imana n'intumwa yayo. Imana imuha amahoro n'imigisha. Isilamu rero itegeka gukunda, kubaha no gusabira amahoro n'imigisha intumwa yayo Yesu na nyina Mariya, bombi Imana ibahundagazeho amahoro n'imigisha byayo. Naha rero dusoreje ikiganiro sobanukirwa Isilamu, aho twabagezagaho ko Isilamu ifata Yesu na nyina Mariya. Mwakoze gusobanukirwa uko Isilamu ifata Yesu na nyina Mariya, ndetse no kugomba gutega amatwi Radio Nyagatare ku murongo wa 95.5 mu kiganiro sobanukirwa Isilamu. Ngiye bategura ikigeranyo kandi wakibagejejeho nari kubw'Imana Patrick Arafati. Mukomeze kugira impagarike n'ubugingo, kandi mukomeze kunogerwa n'ibiganiro mukomeje kugezwaho na Radio Nyagatare ku murongo wa 95.5. Peace and blessings on you every day. Alayka sallallahu, O Muhammad. You inspire me in every way. I promise that wherever I go, whenever I pray, I'll be sending you praise with the words that I say. Rasulallah, O Muhammad, peace and blessings on you every day. There's light in my heart, helps me find my way back when I've gone too far. When all my anger makes me blind, I remember your mercy for